Tubaye ikaze inshuti zarinda ubuzima family. Nanone tugiye kuganira ku ndwara zo mu buhumekero, ubwo turahera no mu kanwa yewe no mu mazuru, ubwo tugerayo hanyuma tukajya mu maraka no mu nkanka, mu muhogo, hanyuma tukajya mu bihaha ndetse no mu twumba dutoya tw'ibihaha bita alveoli. Rero ni karibu tubane. Mu miti turi bwifashishe ni myinshi, reka tuvuge nko kwicunga. Mu gihe umuntu yazahajwe n'indwara zo mu buhumekero, gufata amacunga ane ku munsi nibwo buryo bwiza bwo guhembura inkingiramubiri ngo zihangane n'ibyuririzi, by'umwihariko mu nzira z'ubuhumekero, ndetse ukayarya ahase buhoro, ugakura gaho gatoya k'inyuma, hanyuma wa mweru ukagumaho kuko nawo ubukenewe, cyangwa se bitashoboka gutyo ugakamura umutobe akaba ariwo ukoresha, ariko ukaba ari uw'amacunga ane. Rero ibyo biragenda bikabuza udukoko kwiremarema ngo tube twinshi kugufata, yaba udukoko, yaba bakteri, yaba ndetse na virus. Mu gihe umuntu yazahaye arazamurwa vuba vuba bitewe n'uwo mutobe ukungahaye muri vitamine C ndetse n'andi mavitamine nka A, bityo akabona imbaraga vuba vuba. Ubundi ibiribwa umuntu aba akwiye kwibandaho mu gihe umuntu yarwaye indwara zo mu buhumekero ni ibiribwa bikungahaye muri vitamine A ndetse na C, bikaba bizifite cyane by'umwihariko mu koroshya uburibwe ndetse no mu gusanura uruhu n'ururenda rwahiye rwo mu muhogo. Izo vitamine ziba ari ingenzi cyane. Aya mavitamine iyo abaye makeya cyangwa akabura, icyo bibyara ni intege nkeya mu maraka ndetse no gufatwa n'ibyuririzi mu buryo bworoshye. Vitamine A ndetse na vitamine C, kuba bike kwabyo mu mirire yacu biba ari ikibazo. Nka vitamine C yo rero iboneka mu biryo bidahiye, kuko iyo bitetse iragabanuka cyane. Ibyo rero bishobora kuba intandaro y'indwara nyinshi zo mu buhumekero za hato na hato kuri bamwe, za sinezite, zindi zikaza mu kanwa, izindi zikaza ranjine, mihogo ikabyimba, ijwi rikagenda, gusarara bikaza, hanyuma inkorora zikiyongera, ibicurane bikaza mu bihaha bikamera nabi. Ubwo rero A ndetse na C ni ukubyibandaho. Ubundi buryo bwiza ni ugukoresha indimu. Ubwo ni uburyo bwa kabiri. Indimu yongerera umubiri ubushobozi bwo kwirwanaho, hanyuma umubiri ukabona ingufu zo guhangana n'ibyuririzi, nubwo byaba ibyuririzi by'udukoko cyangwa se imbuto z'indwara. Ishobora kuvangwa mu mazi y'akazuyaze hanyuma ukayinywa. Ugafata indimu ukayikamura mu mazi y'akazuyaze, wenda wafata ibiyiko bibiri se, wenda wayifata yose se bitewe, hanyuma ukayinywa mu mazi. Ikindi kuyijundika, ukajundika umutobe w'indimu imwe cyangwa se ukarambikamo agatambara, ako gatambara akaba ari kuza kujundika. Ibyo nabyo bivura indwara zishingiye ku buhumekero. Uba wakarambitse mu mutobe w'indimu, wayikamuye, umaze kuyikamura urambikamo agatambara, cyangwa se uwo mutobe ubwawo akaba ari wowe wajunditse, ukabikoresha gatatu ku munsi. Haranditse ngo ibyo nibyo bibyimbura bikanakamura ndetse bikomora mu maraka, byanditse mu gitabo cyitwa Plante Medicinale Volume ya mbere page ya 265. Umutobe w'indimu kujundika, umutobe w'indimu kurambikamo agatambaro keza gahitisha kadapfuka ukakajundika, ibyo birafasha. Ubwo kandi no kwirya nabyo ni ingenzi ku ndwara zo mu buhumekero muri rusange. Ariko nanone uvura agomba kwibaza ngo mbese izi ndwara zishobora kuba zakomotse hehe. Akamenyero ko gukoresha isukari mvaruganda bituma vitamine A iba nkeya mu maraso, aho niho benshi bakuriramo za angine ndetse na sinusite. Kuba umuntu ahora arwaye sinezite akwiye kumenya ngo yavuye he? Kuba umuntu ahora arwaye anjine akwiye kumenya ngo yavuye he? Kuba umuntu ahora arwaye ibicurane bijejeta bimyira bihora biza, mbese byavuye hehe? Birashoboka ko ari vitamine A yagabanutse, kandi nayo byashoboka ko yagabanutse bitewe n'uko isukari ihora ku meza. Gute?
muri bombo, gute muri fanta, gute muri shikarete, gute muri biscuit, gute mu migati, gute mu mandazi, hari abantu basimburanye ibyo akaba ariko kamenyero kabo. Ukatashye cyuraji ya pome kandi ayirishiri ndazi. Ubwo n'umwana ku ishuri yiriwe ahabwa bombo kuko yagize anniversaire. Ubwo rero aho kamenyero k'isukari isa nk'aho ihora mu kanwa mvaruganda sakarose ibyo bishobora guhora biteranje n'abantu ndetse na sinezite niko handitse. Muti wa gatatu ubuki nabwo buravura miel. Ubuki ni ingenzi cyane buvura hafi indwara zose kandi bworoshya bukanakingira indwara zo mu muhogo iyo buvanzwe n'umutobe w'indimu. Iyo umuntu avanze ubuki kuvanga n'umutobe w'indimu yajundika nta kibazo, yabimira nta kibazo, yafata ibyo akabivanga n'amazi mu gitondo se yari akazi yazi nta kibazo, ku manywa se nabwo nta kibazo. Ibyo rwose biravura indwara zikurikira, bikavura inkorora, bikavura gusarara, bikavura ibisebe byo mu muhogo, bikavura kandi bikanakingira indwara z'ibyuririzi n'udukoko bishobora kwibasira inzira z'ubuhumekero. N'ubuki ubwabwo cyangwa se ubuki bukavangwa n'indimu cyangwa se indimu n'ubuki bikavangwa mu mazi, ibyo bishobora kuvura. Ku muti wa gatatu n'ubundi w'ubuki, ikinyagu cy'ubuki nacyo ni ingenzi ku ndwara nyinshi harimo n'iz'ubuhumekero kuko kigira ubushobozi bwo kwica imbuto z'indwara zishobora kwibasira amaraka, ndetse iyo umuntu akiriye cyangwa akakijundika cyangwa ukagipfundikira mu kamironko, ukagipfukira mu kamironko, byo ni umuti. Ushobora no kugisya ukagisiga ku mugati, ni igishashara cy'ubuki, cyangwa ukakivanga mu byo kurya byoroshye kimwe n'ibinyobwa by'akazuyazi. Ibyo ni ingenzi kandi ni umuti mwiza. Umuti wa kane, igihe umuntu azahajwe n'indwara z'ubuhumekero hari ikindi ashobora gukora. Fata ubuki ikiyiko kimwe, wongereho ifu ya time ikindi kiyiko. Ubwo ni ubuki kimwe, ifu ya time kiyiko kindi kimwe, ushyiraho akayiko gato k'ibumba ry'icyatsi kibisi. Ubwo ni akayiko ko ni gato, si ikiyiko kimwe, hamwe n'ikiyiko kimwe cy'umutobe w'indimu. Ibyo bivange neza, ikiyiko kimwe cy'umutobe w'indimu, akayiko gato ya katime, ikiyiko kimwe cya time, noneho n'ikiyiko kimwe cy'ubuki. Noneho nurangiza ubivange neza, byivange, urumva ko nta mazi agiyemo. Numara kubivanga ubijundike, unyunyuze buhoro buhoro, kandi ujye ubikora gatatu ku munsi, umare iminsi irindwi. Ibyo byirukana bikanavura indwara zo mu buhumekero, indwara zo mu kanwa, za zindi za angine, za zindi zibasiye umuhogo, kwa gusarara. Ibyo rwose bishobora gufasha umurwayi abikoze neza. Reka tujye ku wundi muti, kandi kikaba n'ikiribwa cyiza cyifashishwa mu guhangana nanone n'indwara zo mu buhumekero. Ikindi kiribwa cya gatanu gifasha indwara z'ubuhumekero ni gombo cyangwa se okra. Iyo itetswe, ururenda rwayo rukingira indwara zo mu muhogo, mu gifu ndetse no mu mara. Ururenda rwayo nyine ku bayizi barabizi ko igira ururenda rwinshi rwinshi ndetse wumva runakomeye rwose. Ushobora kunywa itasi imwe ishyushye ku munsi cyangwa se ukajundika urwo rurenda rwayo, hanyuma bigafasha komora no kongera ururenda. Murazi ko iyo umuntu arwaye indwara z'ubumekero inshuro nyinshi yumva hakakaye, gakorora kadacika rwose, ukumva wagira ngo amazi amatembabuzi ntagihari, wakorora ukumva wagira ngo amaraso agiye kuza. Urwo rurenda rwagabanutse rero gukoresha gombo bifasha kongera kurugarura. Umuti wa gatandatu n'uyu nguyu, ushobora gufata grama 30 zifu y'indabyo za kapusine, amababi ndetse n'imbuto. Indabyo, amababi n'imbuto byabaye ifu, ubwo bibaho rero, ushobora nawe kubyikorera. Ariko wabuze ifu, ushobora gufata amababi, imbuto n'indabyo, akaba aribyo noneho ukoresha. Ibyo ukabiteka muri litiro imwe y'amazi,
warangiza ukajunwa itasi imwe yonyine, ariko noneho ukajinywa buri masaha ane. Ni icyayi wagitetse kirahari. Byiza no kukinywa rakazi yaza ariko kinakonje nta kibazo, kuko bimwe mu binyobwa binywebwa bidakonje ni nka tei cyangwa se romare kubayizi gutyo. Sibye ko nibindi byayi buriya, byiza no kubinywa rakazi yaze. Noneho icyo kinyobwa unywe buri masaha ane aranitse ngo kivura sinezite, rinite, faringite ndetse by'umwihariko bronchite ikarishye cyangwa se yabaye akarandi. Capsine ni icyatsi gihugutisha inkorora hamwe no koroshya ibikorwa biremereye. Igirira akamaro abarwayi ba gripe, abarwayi b'ibicurane, izibura bronche zazibye. Wabisoma mu gitabo cyitwa Plante Medicinale volume ya kabiri page ya 773. Hari ubundi buryo bwa karindwi dushobora kwifashisha, ni ugukoresha time. Time kuyinywa urwaye indwara z'ibyuririzi ukoresha amatasi atanu ku munsi, kandi ukayikoresha iri concentré iremereye, nibwo ikangura umubiri, hanyuma uwo mubiri waruzahaye ugakangukira kurwanya indwara. Byanditse mu gitabo cyitwa Plante Medicinale volume ya kabiri page ya 769. Kuyinywa iri concentré, kandi noneho ukanywa amatasi atanu ku munsi igihe urwaye indwara z'ibyuririzi. Ubwo ni indwara ziterwa n'udukoko zandura. Kujundika time nabyo biravura, kuko ushobora kujundika, ushobora kubanza ukayiteka garama 100 kugera ku 120, ukaziteka muri litiro y'amazi ugatogotesha, hanyuma hagasigara igice cya litiro. Icyo gice cya litiro ukazajya ujundikaho kenshi ku munsi. Ibyo byirukana indwara zo mu buhumekero. Ndetse time isanzwe yiyambazwa cyane iyo hari icyorezo cya gripe, kuko yongerera umubiri ubushobozi bwo kwirwanaho. Icyo gihe unywa icyayi cyayo, ukagikunda kuyikoresha mu isosi cyangwa se ifu yayo ivanzwe mu byo kurya. Wabisoma nko mu gitabo cyitwa Plante Medicinale n'undi volume ya kabiri ni kuri page ya 771. Ifasha bihagije abarwaye indwara za faringite, bitewe n'uko time yongera ubushobozi mu rwungano rw'ubuhumekero. Ifasha kuri sinezite, igafasha n'ubundi laryngite, igafasha abantu bafite bronche zifite ibibazo n'inkorora y'akayi, abantu barwaye asima, inkorora ndetse na kokorishe. Nanone ushobora kuyikoresha wiyuka, utayinyweye ahubwo uri kwiyuka, cyangwa se wanayinywa cyangwa se ukayiyukisha, umwuka wayo nawo ni umuti. Rero ubu buryo bushobora kwifashishwa ku bantu bamaze kugira ikibazo cy'indwara zo mu buhumekero. Wenda ni mu kanwa, wenda ni mu muhogo, wenda twageze mu bihaha. Ushobora kugerageza bumwe mu buryo twamaze kuvuga.